FARDC mu bwa bukomeye ko ya 23 ngo yaba yasubukuye ibitero byo ku murwa mukuru wa Kivu y'Amajyaruguru Goma bikaba impamvu ikomeye kugeza ubu yongeye gutera indege za FARDC kugeza ubu zasuka 25 gukomeza kuzenguruka uyu mujyi ya 23 kugeza ubu yongeye gushirikika ngo gikomeye kuri General Mbokani waba watumye ngo Peter Chirimwami kugeza kuri aka kanya ategeka FARDC gutangiza ngo misiyo za kataraboneka kugeza ubu ni nama zitigitaraganya ngo ziga kubaza ubitandukanye by'umutekano kugeza ubu ukomeje kuzamba muri uyu murwa mukuru. Ese iki kikango gikomeye gikomeje kuza kubera iki? Ibyo byose nabyo turaje tubivuga. Igoma harumvikana urwo karubi kugeza urwo intambara rukomeza gututumbisa ku yindi numorota ku wundi bikaba bikomeje kuba ikindi kibazo kugeza ubu kihariye na misiyo za kataraboneka kugeza ubu zigiye gutangizwa tujye kwinjira makantu ku kandi ibyo byose turabigufitiye. Nanone kandi ngwiro duhuriye muri aya makuru si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande abasirikare basturutse muri Afrika y'Epfo bari ku butaka kugeza ubu bwa Kongo mu butumwa bwiswe Samedi RC bwoherejwemo na SADC kuri ubu butaka ngo barwanye 23 bidatinze murumva ngo buri indege bahita bava kuri ubu butaka ibintu byashu neza neza muri South Africa ko izi ngabo buzamaze kuba neza amahitamo bitewe n'ibibazo by'uruhuri kugeza ubu bizugarije. Ariko nanone turaza kugaruka kandi ku kandi kubyo zakoreye Congo n'impamvu kuvuye kugeza ubu ari igisebo gikomeye ku muryango wa SADC ndetse n'ubutegetsi bwa Kinshasa bwari bwiteze neza neza ko izi ngabo zizagira uruhare rukomeye cyane mu kwegeza nyuma ya 23 zikaba zigiye kwava ikitaraganya nubwo zemewe gufashwa na MONUSCO. Ese iyi misiyo yo iteye ite? Ibyo byose nabyo turaje tubikubwire. Serge Chibango umwe mu bahuza abakuru bitabiriye ibiganiro bikomeye by'u Rwanda i Nairobi ndetse akaba umuhuza mukuru wa 23 ndetse n'ubutegetsi bwa Kinshasa yamaze kwirukanwa na Perezida Félix Antoine Tshisekedi azira kuba ngo atabogama ndetse ngo avugisha ukuri ku bibazo byose bikomeje kumvikana mu karere. Ibyo yabwiye Tshisekedi ngo byamaze kwerekana neza ko amaze kujya neza neza ngo ku ruhande rw'u Rwanda n'urwa 23 byatumye akurwa neza neza muri Paris des Nations kongera kujya mu matwi ya Perezida Félix Antoine Tshisekedi kugira ibyo avuga. Umuvugizi wa Perezida Félix Antoine Tshisekedi Tina Salama yamaze gutangaza kuri televiziyo y'igihugu ko yamaze kwirukanwa ikitaraganya. Ese uyu mugabo kugeza ubu yaravuze iki? Niki kugeza ubu butegetsi bwa Congo bwamaze kwerekana? Ibyo nabyo turaje tubikubwire. Turanagaruka nanone ku mirwano karundura ikomeje kumvikana isake ariko nanone yahise ihoshwa mu buryo kugeza ubu bwihutirwa cyane nuko intare za Salambwe zikomeje guhosha urusasu rw'amasasu no kwihagararaho bihambaye cyane nabyo turi bubivugeho. Turagaruka nanone Masisi tukubwira aho urugamba ruri kubera. Byose byose bikubiye mu nkuru zikomeye ku mutekano politiki na diplomasi. Tugiye kwinjiramo neza ku butaka bwa Congo. Ikaze mwese nanone inshuti zacu zakadasohoka twongere duhure dukomeze turebere hamwe byose bikomeje kuvugwa. Mwibuke kubana natwe mukanda like subscribe kuri butomoto ku mukuru no kunzogera maze ubure tujye tubana 5/5 muri izi nkuru zikomeye. Ibintu ntibyoroshye habe na gato neza neza ku kigo cy'imirwano ku butaka bwa Congo. Ibintu birakomeza kuzamba usa ku yindi n'umurota ku wundi. Amakuru y'urugamba n'ibikorwa kugeza ubu bigezweho birakomeza kwisukira bitugeraho isa ku yindi kugira ngo natwe tuze tubamenyeshe iby'amakuru agezweho akomeje kumvikana. Duhereye Goma ibintu byakomeje kudogera guhera muri iki gitondo cyo kuri tariki ya 31 z'ukwezi kwa 8 ubwo indege za FARDC zitari ziheruka kumvikana neza mu kirere cya Goma zongiye kumvikana zivuza urusaku neza neza n'ubuduha bukomeye cyane ngo nyuma y'uko zari zimaze guhabwa amakuru yuko ngo zigomba guhagurutswa zari zarahungishijwe zerekezwa neza neza muri Kivu y'Amajyepfo ku kibuga cya Kavumu nko zari zirindiwe umutekano ngo utabaho kugeza ubu ingabo za mu mutwe udasanzwe uri mashitani kabiri ndetse na Anaconda nizo zari zirinze zindeye zahawe itegeko neza neza muri icyo gitondo n'uwo bita Peter Chirimwami uyoboye Kivu y'Amajyaruguru. Ariko ngo bigizwemo uruhare n'amakuru y'ubutasi yamaze kwakira ko abasirikare ngo ba 23 ngo bari mu nzira ndetse ngo ko bafite gahunda ikomeye cyane ngo yo kurasa mu bice byinshi bya Goma ngo ariko nanone bakabanza ngo gusenya inkuta zose na defense zose FARDC ndetse n'abasirikare b'abacanshuro bafite neza neza ngo zikikije uyu mujyi ngo ariko nanone mu bice byiswe netre zone bizwi ko bishobora gutangizwamo urugamba birimo mu bambiro n'ibirometero bike cyane ugana mugonga ahose hose ngo akaba hari hamaze kugeza ubu gushirwa muri zone netre zigomba kugabwa ibitero simusiga ngo ari nayo mpamvu izi ndege kugeza ubu ngo zacaracara ngo ikiguruka cyose cyangwa se kiri butekereze cyose gukandagira aho hantu ngo kiraswe ngo nta by'imikino birimo. Amakuru bivugwa ko ngo atanzwe no bita General Mbokani Opto Karame kugeza ubu ahoze ari umumotari ariko ngo akayobora ngo icyo bita SC Peresi n'ibindi utamenya kugeza ubu ngo yajijishije neza igisirikare cyose cya Congo mu nama idasanzwe yabaye ku munsi w'ejo ku tariki ya 30 ikaberaho bita Rusi.
gusayo ni inama yigaga ku bijyanye n'umutekano akavuga neza ko ngazi neza ibya E23 n'uburyo ngiri buze kugabamo ibitero bitacira umwami akavuga ko uburyo bwiza bwo kugira ngo bakangate E23 ari ubwo kugurutse indege abaturage babyukanye cyo bagikomeye ko intambara kugeza ubu yamaze kurota mu buryo bukomeye kugeza ubu izi ndege ngo bitewe n'uburyo kizanze gusubira mu birindiro zigakomeza gucaracara nyuma yuko zikandagisake E23 ikazira se ibyo twabibabwiye zongeye zigaruka rusayo naho zihasanga misile zikomeye zirahunga ariko nanone bikavugwa ko zishobora ahubwo no kwibesha bitewe n'ukuntu ngo ziri kugurutswa n'abacancuro bagashiduka bakandagiye ku butaka bw'u Rwanda kandi ngo nibazo bya GPS cyane ngo ntibiranakemurwa ngo uretse ngo kugendera kugeza ngo mu buryo bw'ikoranabuhanga kugeza uburyo kera ngo ari byo bari gukoreshwa ngahubwo bitonde cyane kuko ibintu biraza kubahindukira bibi cyane izi ndege ziracyakanga abantu neza neza zizenguruka na n'ubu tuvugana ziracyari muri uyu murwa mukuru ibi nabyo bikaba byongeye gutera ikikango ko hari intambara ishikomeze kugenda ivuka isa ku yindi nubwo bitaragaragazwa na FARDC kugeza ubu muri imisiyo akataraboneka ngo baba bateguye cyangwa se ngo bakaba biteguye ko hari aho bari buze kurasa bakarimbura bya nyabyo nyuma y'ibisasu bigera kuri bitatu bya guhisake hejuru ya santere rwagati naho bita mu Kimoka bigatwika bikomeye ndetse bikazamura n'ibishashi mu kirere ivumbi rigatumuka bazi neza nk'uko bahamije kuri E23 ahubwo bagatungurwa no kubona misile bazibavunderezaho bakazihungisha kibuno mpamaguru izi ndege uko byagenda kose ngo ziri buze gukora akantu zikomeje kwibazwaho byinshi dore ko kugezana n'aka kanya zikizenguruka byose bikomeje kuba ikibazo gikomeye kiri kumvikana neza ku butaka bwa Kongo ariko nanone ku rundi ruhande isake indi mirwano ikomeye yongeye kuba mu buryo butunguranye cyane n'amasaha atatu yonyine gusa E23 muri operasiyo ikomeye cyane yo guhagarika abazarendo bari bafatanyije n'abasirikare b'Abarundi ngo bari bongeye kugaba ikindi gitero simusiga kiswe igitero shuma bagasanga E23 iryamye amajanja neza neza muri santire rwagati ibyo bayiho nagaho mu munwa gakomeye kuko bakihagera bakisuganya banagitekereza ibyo bakagombye gukora E23 yabarasheho bombe rutura bose bagwa miswi abasigaye ngo bashaka kwataka E23 abacucuma karahava ntihamenyekanye umubare wahaguye ariko barabarirwa byibura hagati ya 65 cyangwa se 100 nk'uko imibare kugeza ubu y'imboneza cyacu yamaze kubiduha E23 ntigaragara muri aka gace buretse kumva ko iri muri sake bose ngo bajya babibesha bakagaba ibitero mu buryo butunguranye ngo bamwe banabyibwirije abandi cyangwa se babibwirijwe n'abandi ibyo byose bikabagiraho ingaruka zo gupfa mu buryo butunguranye cyane kuko aha hantu ho defense n'ibikorwa bya E23 kugeza ubu bihari birakaze cyane ku rwego kugeza ubu bagisigaye bashima ngo bari bikivumbuka mu shamba ariko ikiva yo kugeza ubu ni kibi cyane kuko FARDC yo yamaze kwacika burundu abasirikare ba SADC bo ngo byabaye imigani ibi byose bikomeje kumvikanisha E23 nk'igisirikare cyihagazeho muri aka gace nyuma y'ibibazo kugeza ubu by'umutekano muke urawumvikana igoma ifatwa rya goma ndetse n'ifatwa ry'uduce bakadushiramo defense zikomeye cyane zizatuma FARDC uko byagenda kose tarengwa mutarunga ijye mu bindi bikorwa E23 itabanje kubikontrola kugeza ubu ibyo bikorwa byose birumvikanisha ko E23 itagomba kuba gafuka imvugo rimwe ko byagenda kose igikomeje kwihagararaho bya nyabyo isake iracyafunze bukwashi ngo ntayigomba kujya kabone nubwo yaraswaho inshuro ibihumbi abakomando bayo n'abanyadushoka bahora biteguye gukora operasiyo zikomeye kandi zibabaza Kinshasa mu buryo bukomeye si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande SADC irakomeza kugwibwaho n'igico kugeza ubu gikomeye kibazo by'uruhuri karundura kugeza ubu bikomeje kumvikana ariko nanone twagira ku basirikare ba Afurika y'Epfo bo bikaba karusho kugeza ubu ingingo y'imari ituma bo ku butaka bwa Kongo nubwo munisiko yamaze kumenamo amafaranga ntihagije bagomba kuva ku butaka bwa Kongo vuba na bwangu kuko ibibazo byabo kugeza ubu byamaze kurenga neza igihugu kugeza ubu cya South Africa ngo kishaka kongera indi ngingo y'imari ariko nabyo bikaba byanze nyuma y'ikongo bivugiye mu nteko ishinga amategeko y'iki gihugu bagasanga umutungo ubarirwa byibura amamiliyari agera kuri atatu yose y'amarandi ngo ugomba gucikira kuri aba basirikare abadepite batsembye bavuga ko ku butaka bwa Kongo amafaranga badashobora kujya kuyaruhayo n'abasirikare babo kugeza ubu bahari bagera ku 400 batarigeze batanga umusaruro na rimwe ahubwo kugeza ubu bakabagarura intundi n'abasirikare bapfuye ibikoresho byabo bikaba bifitwe na E23 byifashisha ku rugamba batanga ingero nyinshi z'uburyo kizingabo zatsinzwe ndetse zidashobora no kugira icyo zikora ishaka ELFF kugeza ubu rya Julius Malema ryatanze ingingo zumvikanisha ko ishaka riri ku butegetsi kugeza ubu ry'umugabo witwa Cyril Ramaphosa unariyoboye ko nta kintu na kimwe ryigeze rikora ngo rishigikire amahoro ahubwo intambara barwana ko batigeze banayishobora na rimwe bityo kizi ngabo kuva kuri ubu butaka aribwo buryo bwiza bwo guharanira amahoro aho gukomeza intambara batanashoboye ahubwo kugarura imirambo muri iki gihugu ngo ibyo ari ukwibesha gukomeye igihugu cya Afurika cyagiyemo bashutswe na Perezida Félix Antoine Tshisekedi kugeza ubu nawe amaze kuba nk'aho isosi yaguyemo inshishi kuko izi ngabo
zakomeje kunugwanurwa ko zishobora kuzava kuri ubutaka uko byagenda kose, kuko nubundi nta musaruro zatanze muri iki gihe kigiye kugera ku mwaka ziri kuri ubu butaka, uko mubizi neza ko zamaze kuhagera guhera mu kwa 11 ku mwaka wa 2023, tukaba tugeze muri 2024 hafi mu kwa 9. Izi ngabo zitaragaragaza igikorwa na kimwe kugeza ubu cy'ubutwari cyangwa se kurenza metero 1.23 mu bice kugeza ubu yigaruriye, bikaba ubugwari buhambaye cyane izi ngabo zagaragaje. Ariko by'umwihariko zahabwaga amahirwe ni za Afurika y'Epfo, kuko arizo ngo zazanye ibikoresho bikaze zivuye mu gihugu gikaze ku bya gisirikare yewe gifite intwaro zigezweho, ariko byose bikaba byarabaye ubusa kugeza ubu neza neza ku kigwa cy'imirwano. Ngahubwo ngo bagomba gusubira inyuma gakora retweet, ibitabaye ibyo bazapfira kuri ubu butaka bashire. Byose byakomeje kuba inkuru kugeza ubu zinca mugongo ku butegetsi bwa Kinshasa. Si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande, uwo bita Serge Tshibangu, umwe mu ntumwa zikomeye zahuriye mu biganiro bikomeye byahuje u Rwanda ndetse na Demokarasi ya Kongo i Rwanda ndetse no muri Angola hose, yagezeyo ahuza 2023 na leta. Ariko nanone ngo yageze aho ngahinduka neza neza umufana w'igihugu cy'u Rwanda, ndetse kugeza ubu ngahinduka n'umufana wa 2023, naho ngo yongera kwitsa kuri FDLR mu matwi ya Gisekedi yumvamo amagambo akomeye cyane. Tina Salama kuri televiziyo uvugira Gisekedi yemeje neza ko uyu yamaze kwirukanwa kuri uwo mwanya ahita anatsimbuzwa kitaraganya. Binavugwa neza ko kugeza ubu ashobora no kuba ari gucungishwa ijisho ku buryo atagomba kuva muri iki gihugu mu buryo bworoshye cyane, bitewe n'ibibazo bikomeye kugeza ubu ashobora no kwisangamo ari gushinjwa ubugambanyi, ibikorwa ngo byo gukorana M23 ndetse n'ibindi, kuko ategeza ari indi bimukubwira Gisekedi ibibazo bye no kumubwiza ukuri ku mpamvu zikomeye cyane. Uyu mugabo atagakwiye kwitwa umuyobozi ngo ukomeye, kuko ibikorwa bye byose byaranzwe n'inarijye kwikunda ndetse n'ibindi, kugeza ubu byamushize ku rwego rw'umuyobozi mubi udashobora ngo kuzigera imwe ashobora M23. Amakuru dufite kandi akomeye y'ingenzi yaremeza neza ko kuvuga kuri FDLR ukabibwira Gisekedi aribyo byamukozeho, akanavuga impamvu kugeza u Rwanda rwagakwiye kuba rwumva muri biganiro karundura bihora bibyumvikana neza neza ko bibera i Rwanda, akumvikanisha ko Gisekedi ashobora kuganira M23 ndetse n'ibindi byerekeye neza uburyo ki amahoro ashobora kugaruka ku butaka bwa Kongo byashidutse. Uyu mugabo ngo yaragiye ku ruhande neza neza ngo rwo kutabwira Sebuja ibyo agomba gukora ashingiye ku itegeko rero ahabwa n'igihugu cya Rwanda Demokarasi ya Kongo, yemeje ko uyu mugabo atagishoboye izi nshingano, ahubwo yamaze kuba umufana nk'abandi bose. Ibyo byose bikaba byatumye ashinjwa kuva muri izo nshingano, ahubwo ngo akaba umufana ukumva neza mu ruhande rwo kugeza uburwo bahanganye. Ibyo bikaba ariyo kutabogama kwatumye ahita ava neza neza ngo mu buyobozi n'abashinzwe gukurikirana ibibazo bikomeye u Rwanda ndetse na Rwanda Demokarasi ya Kongo barimo, ariko by'umwihariko n'ibya M23 kugeza bikaba byamaze kugwamo ishishi neza neza nk'uko bikomeje gutangazwa. Gusa nanone amakuru dufite ingenzi yeruye aremeza neza ko M23 yo ibi yari ibizi, kuko abenshi baza muri ibiganiro bagira bakumva kuri kugukomeje kuvugwa, ariko Gisekedi akaba adashaka kugira ngo kumve muri ibikorwa byose bya gisirikare mu gihe M23 ikomeje kumwonamisha no kumupfukamisha imwereka neza ikibazo kiri ku butaka bwa Kongo. Ariko ngo nubwo ashobora kwigira gutya, ibyo byose arabizi kandi bishobora kuzagira ingaruka zikomeye mu gihe kizaza cyangwa se cy'urubu. Byose bikomeje kuba inkuru zikomeye ziri kumvikana kuri we. Si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande, none kandi twamaze kugera neza ku butaka bwa Kongo mu nkuru zikomeye. Biremezwa neza ko suko M23 indege zari zimaze iminsi zarabura irengero nyuma y'uko zivanwe ku butaka bwa Goma, hikangwa ko zishobora kugabwa ibitero zigaturitswa n'abasirikare b'intare za Sarambwe bamaze iminsi bagiraniye uyu mujyi mu buryo bukomeye muri operasiyo Karundura kugeza ubuzakanze ubutegetsi bwa Kinshasa. Iki gitondo cyo ku tariki ya 31 biremezwa neza ko zabyutse zimisha ibisasi sake, ndetse M23 yagerageje no kuzirasaho. Ese byarangiye gute? Inkuru zikomeye kugeza ubu zijyanye n'imirwano Karundura iramutse neza neza mu nkengero za Goma ku birometero 28 katuze tuguzi kugezeho, twamaze kuzitoza neza 5/5. Si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande, Imasisi ko zone M23 muri operasiyo zikomeye yongeye gucakira byanya byo. Imbunda yo mu bwoko kugeza ubu bwa ronge artillery ya mbere ifashwe ikuye ku ruhande rwa FARDC bubaye ubwa mbere M23 ikora imisiyo kugeza ubu ikomeye kugeza kuri uru rwego. Ese ni bande bayikoze? Yakozwe ite? Ibyo byose turaje tubikubwire. Hari amazi iminsi bumvikane by'imirwano kugeza ubu yatumye FARDC ihunga ikajya muri iyo misozi ikikije Masisi ku zone, ariko nanone irongera irihandagaza ngo igiye gushinga intwaro zikaze maze ubundi yigize inyuma M23. Ibyakorewe abasirikare kugeza ubu ndagahoma munwa gakomeye. Nibyo byose turaza kubikubwire
kubwira kandi tukubwira akantu ku kandi nido kuri ibikorwa byose bya gisirikare. Nanone kandi turanyarukira Kinshasa tukubwira iby'umwuka mubi kugeza ukomeje kumvikana neza mu nyubako ya Paris des Nations, nyuma yuko yumvise inkuru mbi iturutse ku butaka bwa Afrika y'Epfo ngo hari hitezwe kugeza ubu kuvinga bongo zari zigiye kugaruka mu butumwa kugeza ubwa Samedi RC buri ku butaka bwa demokrasi ya Kongo, iryongerwa ry'izi ngabo ndetse n'icyizere cy'uko ngo z'abakuru ubutaka gikomeje kuyoyoka ngo kuko ngo izina hari nazo kubona amafaranga n'ubufasha bwo kuziha ngo byayoyotse kandi ngo bikaba byarateye ihura ry'umusaruro wo kurwanya E23 ku butaka bwa Kongo. Igihugu cya Afurika y'Epfo ngo nicyo cyari cyitezwe kohereza intwaro n'ibikoresho bya gisirikare byagombaga guhashya umutwe, ariko nabyo bikomeje kwanga. Katuze tugwa amakuru y'ingenzi kandi akomeye cyane, aba basirikare nabo kugeza ubu kano kanya barahinduka ikibazo gikomeye ku butaka bwako. Nanone kandi biravugwa neza ko umusirikare umwe kugeza waturutse mu gihugu cya Kenya butaracya kabiri muri misi imwe kugeza ubu bamaze gutangira neza ngo bishoye mu mirwano karundura kugeza ubu. No hagati ya E23 mu kibaya cya Nyiragongo yamaze gupfira neza ngo ku butaka bwa Kongo. Ibikaba bibaye neza mu cyumweru kimwe gusize ingabo zigeze kuri ubu butaka zitishimiwe n'abaturage habe na gatongo, kuko babita abagambanyi ngo ba E23 birakekwa neza ko ashobora kuyarashwe n'abasirikare ba FARDC. Ese iki gikorwa kugeza ubu cy'ubunyamaswa kigiye gusiga iki? Nihe sura mbi igomba kugaragara kuri FARDC? Turaje tubikubwire neza mu nkuru zikomeye ku mutekano politiki na diplomasi. Tugiye kwibandaho neza ku butaka bwa Kongo. Ikaze mwese inshuti zacu za soka, twongere duhure dukomeze turebe hamwe byose bikomeje kuvugwa, maze mwibuke kubana natwe mukanda like subscribe kuri buto mutoko mukuri no kunzugira, maze ubundi tujye tubana 5/5 muri izi nkuru zikomeye. N'urugamba rw'umuriro neza FARDC canye kuri E23 muri iki gitondo cyo kutariki ya 31 z'ukwezi kwa 8/2024. N'imirwano karundura yumvikanye hagana byibura 3:30 ubwo indege zongeraga kumvikana neza hejuru y'umurwa mukuru wa Kivu y'Amajyaruguru. Ngo zifite umuhindo w'akataraboneka zitwaje ibituragurika biri ku gipimo ngo cyanya cyo kimaze iminsi gihigwa byeruye n'abasirikare ngo barwanira mu kirere b'igisirikare cya FARDC. Ariko nanone ngo kwari kwiyahura kwa nyako kwemewe, kuko ngo na za E23 zihora rwose ziryamye amajanja ziteguye kurasa igihumeka cyose cyabakenjiriye ikirere. Uko niko byagenze ubwo izi ndege zongeraga kugaragara, benshi bavuze bati noneho nta n'imwe iri busubire. Iyo n'indege ebyiri zose zari zaheriye aho bita mu Kimoka naho bita Ndumba zitangira kumisha ibisasu ndetse n'amasasu menshi cyane y'urudaca zirimbura ibitsozi n'amabuye, benshi barumirwa mu buryo bukomeye. Ntiharamenyekana niba hari abasirikare ba E23 bashobora kuba bahaguye, kuko byari bitaro bisa nk'ibikaze. Iminota zigeze kuri 30 zose barasubutitsa, ndetse ngo bari bavize ku gipimo cyanya cyo ngo cya E23. Ntibiramenyekana nanone niba koko E23 yamaze kumenya ko iki gituro kiribuze kugabwa, dore ko izi ndege zimaze iminsi zarahungishijwe Goma nyuma y'uko ngo zikanze ibitero bishya bya E23 ngo byagombaga kuzigabwaho zigaturitswa burundu. Hashize iminsi guhera ku tariki ya mbere byibura z'ukwezi kwa 8 humvikana neza ubwo bukomeye ku kigo cy'imirwano neza Igoma, ariko by'umwihariko ku kigo cy'indege naraparitse ibikoresho bya gisirikare. Ibyinshi byari byaramaze guhungishirizwa ikavumo muri Kivu y'Amajyepfo mu rwego rwo kwirinda ko bishobora kuzaraswaho nyuma y'ibitero karundura kugeza ubu byagabwe neza Igoma kuri bya GPS n'ibikorwa kugeza ubu yobora indege. Ibyo byose ngo byari byarakanze FARDC mu buryo bukomeye. Nihumvikana ngo impamvu kugeza ubu kano kanya bashobora kuba batinyutse bakongera kugurutsa indege mu gihe ibibazo byose ngo byari bikenahari. Ariko E23 ngo bigabanyije umurego nyuma y'uko ngo ibi bintu ngo byo kuzamura indege mu kirere byari bimaze iminsi bimeze nk'ibyacetse, ahubwo ari indege za sura mbaya zisa nk'izikora ubugenzuzi ndetse n'ubutabazi bwo kujya guhiga abasirikare bo bakomerekeye ku rugamba neza rukomeje guhuza E23 ku gihugu cy'imirwano. Umuriro rero ukomeje kwaka ku musozi wa Ndumba. E23 yirwanyeho irasa byibura misile zigeze kuri 6. Izi ndege zirahunga kibuno mpamaguru, akaba aribyo byatumye imirwano icurera byibura hagana 5:30 zicira 6 zo kuri iki gicamu cyo ku tariki ya 31 z'ukwezi kwa 8. Amakuru dufite nanone aremeza neza ko E23 ishobora kuba nta kintu yahombye, yari ifite n'amakuru ko ibitero biri buze kuba bityo ikabasha guhisha amabatayo yayo ndetse atapfa no kugaragara neza, ahubwo kakaba bizwi neza ko ngo zibasake ariko utamenya ngo zibahehe. Nabyo bikaba byarabanyihurizwa rikomeye FARDC itanga koridine gusa ikabizi ngo E23 iraha ibaha rike tarigeze ibona abasirikare cyangwa se ibirinduro, ngo n'uburyo bafashe kugeza ubusake ntibushobora gupfa gusobanuka neza bitewe n'ibikorwa bihora bihabera umunsi ku wundi n'isaha ku yindi.
nanone kandi ku rundi ruhande umuriro wongeraka muri Paris de Nation kuri telefone yihutirwa cyane kwa Cyril Ramaphosa imusaba neza neza ko yarekura ibikorwa kugeza ubu yemere Perezida Félix Antoine Tshisekedi nibyo kwivugishwa ko SADC itari buze kongera gukora indi deployment ikaze yo kugira ngo barwanye M23 nkuko babyemeje ibyo byose byaba ari gisebo kuri leta ya Kinshasa imaze iminsi ishaka kwirukana abarwanyi mu buryo bwo ryo mu nkengero za Goma ariko yifashishijwe umusada mushya wari ugiye guturuka mu gihugu cy'Afrika y'Epfo cyari kigiye kurekura amarandi agira byibura kuri miliyari 3 zifasha abasirikare bazo kurwana kugeza ubu ku butaka bwa Kongo ngo nabo biganda bikomeye bakanagenda bigura intege mu bikorwa bya gisirikare byo kurwanya umutwe ibi bibaye nyuma y'uko ubutegetsi bwa Tshisekedi bwari bumaze iminsi bwaratanze iminsi zibarwa muri 100 gusa kugira ngo imusiga abasirikare bose ba M23 ngo bakikije umurwa mukuru wa Kivu y'Amajyaruguru Goma babe barahunze ibi byose nanone ngo bikaba ngo bigiye gukomwa mu nkokora ngo n'uyu musada kugeza ubugiye kura kuko ngo aricyo kizere cya nyuma basigaranye kuko abacancuro nubwo bazanwe ku bwinshi ibikorwa byabo kugeza ku kigo cy'imirwano by'abayiyanga dore ko ngo naho bakorewe deployment barimo muri teritwari y'Uberu ndetse na Masisi nta musaruro ufatika barerekana ahubwo ngo abenshi bakaba bibera neza neza igoma ngo kari uwo mugi kugeza ubaje kurinda ibyo kurwanira mu cyaro no mu misozi ndetse ngo no mu bibaya no mu mashamba batabimenyereye ubwo rero ingabo z'igihugu kugeza ubu cy'Afurika y'Epfo nizo ngo zari zitezweho kugeza ubu kuzana umusaruro ariko ngo ibikorwa byo koherezwa kuri ubu butaka bikaba bikomeje kwanga bitewe n'ingingo y'imari idahagije ndetse n'abariyo bashobora gutahava na bwangu bitewe n'ukuntu kugeza ubu ibikenewe kuri ubu butaka kugira ngo abasirikare bakomeze imirwano bihenze cyane kandi M23 yarabazengereje mu buryo bukomeye yatumye benshi muri bo biburira icyizere kwicwamo benshi kuburirwa ibikoresho bya gisirikare ndetse no kubyamburwa byatumye benshi babona ko badashobora gusindiza inyeshamba zimaze iminsi zihagaze bwuma zari hagazeho mu buryo bukomeye ku buryo badateze kuzazisimbura n'umunsi n'umwe si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande n'operasi ikomeye cyane tujye kwinjiramo neza aho bita Masisi ku zone yasize intwaro nini cyane yitwa Ronge Artillery yo ku bwoko bukomeye M23 itsindiye bwa mbere inayibonye ikiri nzima mu bikorwa kugeza ubu bya gisirikare bimaze iminsi byumvikana ku butaka bwa Kongo by'umwihariko byo kureba na ingwe ariko nanone kuri iyi teritwari aha Masisi ku zone M23 imaze iminsi ishaka kuhafata ku bubi no ku bwiza nyuma ko FARDC isa nk'iyahunze bitewe n'ibikorwa byinshi byahabereye M23 yakomeje kuhakorera byo kuhatsinda abasirikare umuru ariko nanone ikifashisha ubuhanga bukomeye cyane taktike z'urugamba zo ku rwego rwo hejuru zatumye FARDC igamburuzwa mu buryo bukomeye muri ibikorwa byose na operasiyo zitegurirwa aha hantu M23 rero nyuma y'uko iryamye amajanja abasirikare bose ba FARDC bakava muri aka gace ngahubwo bakajya mu misozi hejuru bakaryamira amajanja ngo bari buze hakandagira M23 nuko yabigenje ariko FARDC ikora ikosa rikomeye ngo yigeze intwaro hepfo izi ko M23 idafite amakuru iyo ntwaro yarongeye aritariri wagombaga kuzashirwamo ibisasu byo kurimbuza M23 Burundi kuko nabo bamaze iminsi bazaho baherereye neza mu kilometero kimwe uvuye abasirikare ba FARDC bari bareba na ingwe umunsi ku wundi gukora ikosa rikomeye bakazana abasirikare bagera kuri 7 bose bashinzwe gukora kuri iyi ntwaro imwe byatumye batangiza operasiyo simusiga yakozwe na special forces zambaye neza na television zatswe igisirikare cya FARDC baragenda maze ubundi bose bashiduka babatunze imbunda barababwira ati amaboko hejuru muza nikamyo mushireme ibyanyu munatangaze ko ari mwebwe mugiye kwimura intwaro kuko mumaze kubona position nziza ibyo byose bikora ku mayira meze gutyo bakuka intwaro n'abasirikare bose bayigize kugeza ubwo biba misiyo ya mbere ikomeye cyane ikozwe neza ku basirikare ba FARDC nyuma y'uko bahombye iyi ntwaro ntihumvikane isasu na rimwe ibyo bya byose bicikisha igikuba hatangira gushaka ko imirwano ariko babona ko nibataka bari buze gusubizwa inyuma ndetse bakanahatwa ibisasi ivumbi rigatumbuka bituma bifata ndetse banasubira inyuma mu buryo kugeza ubu ngo bari gutegurana ngo ariko bose baracyareba na ingwe ku buryo isa kusaha imirwano ishobora kwaduka inakomeye cyane ishobora kugirwamo uruhare kugeza ubu nezereza n'ingabo zidasanzwe za FARDC amakuru dufite nuko bagerageje kugaruza imbunda banakishakisha n'amakuru ngo yaho ishobora kuba yahereye ariko nanone kuyibona ni intambara ikomeye kuko ngo binasanzwe binazwe ko M23 risanzwe nayikeneye nanone kandi kubi nayibonye agiye kwifashisha muri misiyo n'ibikorwa bya gisirikare byo kuyirwanisha ndetse no kuyihashisha umwanzi wabo kugeza ubu wari umaze iminsi ubatera ubwoba ndetse bari banazi ko izabakoreshwaho inabarasaho mu buryo bukomeye ariko byarangiye bayitsindiye si ibyo gusa nyuma y'uko abasirikare ba Kenya bamaze byibura icyumweru kimwe ku butaka bwa Congo bataratagiza misiyo n'imwe bari bakiri mu mapatru y'ingo no kugerageza kugira ngo barebe uko ikibuga na tere bimeze bavuye igoma rwagati neza neza mu modoka za MONUSCO ariko mu buryo butungu cyane isasu rya mudahusha ryanze guhusha umusirikare
modoka rumwe, maze ubundi umwe wari muri pickup iherereye inyuma riherekeje izindi modoka zigera kuri esheshatu ahita asiga ubuzima. Umusirikare wa mbere wumvikanye w'igihugu cya Kenya upfiriye ku butaka bwa Congo muri misiyo batangiye batari bamara n'icyumweru, nyuma y'urwangano rukomeye cyane rwakomeje kumvikana hagati y'abaturage kugeza ubu rukoreza demokarasi ya Congo. Banguru n'uko ingabo za Kenya ngo ko zigambana na M23 ndetse ngo ko zikoreshwa n'ibindi byinshi kugeza ubu byagiye byumvikana kuri izi ngabo, ariko nabyo bikomeje guhinduka kasamutwe ku buryo nabyo bitatinwa kuvugwa ko ari nk'urugamba kugeza ubu rweruye rwamaze gushorwa kuri izi ngabo zitaratangira misiyo kugeza ubu. Hamenyekana neza ko izi ngabo zishobora kuba ziri kurwanya M23 mu buryo bweruye, ariko nanone kuba ziri gufatanya na MONUSCO biracyari ikibazo n'ihurizo rikomeye kuri bose batazi neza ibyo ubu butumwa bushya bushobora kuba bwaratumwe n'izi ngabo kugeza kuri aka kanya zigitegereje kumvikana ngo niba ziri ku mirwano cyangwa se zitari ku mirwano. Byose dukomeje kubatohoreza muri izi nkuru zikomeye, dukomeje kugarukaho neza ku kigo cy'imirwano gatanu kuri gatanu. Fatwa rya Goma ndetse no kugerageza kwifata ubwabyo biri mu bintu bikomeye cyane byatumye ubutegetsi bwa Kinshasa buhungabana mu buryo bukomeye, by'umwihariko Perezida Félix Antoine Tshisekedi na manda ye kubw'abaturage ruka demokarasi ya Congo biteguye ibintu byinshi birimo kugeza ubu intambara ihita ivuka karundura ngo yagera ku butaka bw'u Rwanda n'indi ntambara karundura kugeza ubu nawe yamucanwaho ku buryo ngo no kwirukanwa ku butegetsi na kudeta byose bishoboka. Ibiri gutuma ngashaka kwihuza na M23 mu buryo bumwe cyangwa ubundi, muribuka neza tubabwira iby'inkuru y'abasirikare ba Uganda binjiye ku butaka bwa Bunagana mu buryo kugeza ubu neza neza bwo ku mahoro n'umupaka ubahuza n'igihugu cya Uganda. Abasirikare baraje bahamara byibura amasaha arenga 12 bari mu cyo bita negotiation ikomeye cyane, operation y'ibikorwa kugeza ubu bahakoreye n'ubutumwa bazanye burinzwe mu buryo bukomeye cyane twamaze kubumenya, ariko nanone n'ubutumwa bukomeye nanone kandi bufite icyo buvuze ku bikorwa bya M23 ngo bidashirwa hanze ndetse bitanavugwa kugeza ubu kuri aka kanya bimaze gushegesha kandi byeruye ubutegetsi bwa Kinshasa mu buryo bukomeye ku buryo bugeze no ku rwego rwo gupfukamira M23 biciye kugeza ubu mu ntumwa zikomeye zongerewe inshingano. Nk'abandi ni igisirikare cya UPDF kiyobowe na Muhoozi Kainerugaba kiri ku butaka bwa Congo mu buryo bweruye cyanatangiye no guhabwa uduce kugeza ubu two kugenzurwa kuri ubu butaka. Ibyo byose turaje tubisesengura akantu ku kandi muri izo operasiyo zikomeye cyane bakomeje gukorera kuri ubu butaka. Si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande turinjira neza Minova mu nkengero neza neza harumvikana operasiyo ikomeye cyane noneho ikomeye ku rwego rwa nyuma, kuko noneho niyo guhana hihanikiriwe ibikorwa kugeza ubu by'ubugome n'ubugizi bwa nabi bikorwa na FDLR umutwe w'inkozi z'ibibi ubarizwa ku butaka bwa Congo. Defense zose zari ziri aha hantu zamaze gusenwa n'abasirikare b'intare za Sarambwe mu buryo kugeza ubu buhusha na gake ibyo bikorwa byabo by'ubugizi bwa nabi bibarizwa muri aka gace. Ese byakozwe gute? Byakozwe na bande? N'operasiyo ya gisirikare yo ku rwego rwa nyuma kugeza ubu turi buze kugaruka akantu ku kandi tunakubwira uko byakozwe n'uko byagenze. Turabifite neza muri aya makuru kugeza ubu twamaze kugutegurira muri izi nkuru zikomeye. Si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande aho bitakira uko hejuru ya Bweramana harumvikana urugamba rukomeye ni muri operasiyo n'ubundi nayo yateguwe na M23 kugeza ubu kano kanya yakoze agasha gakomeye. Ahantu naho ntabwo twari tuzi iby'urugamba kugeza urwo rumaze iminsi rutegurwa abasirikare bareba na ingwe, ariko byageze aho birasandara nyuma y'uko M23 ngo yanze ko yatakwa na ikataka. Ese byaje kurangira gute? N'operasiyo ikomeye cyane kugeza ubu yakoranwe ubwenge n'ubuhanga buhambaye cyane. Turibuze kugaruka akantu ku kandi tunagutondagurira uko byagenze. Byose kugeza ubu twamaze kubimenya bikubiye mu nkuru zikomeye. Turagaruka nanone mu gisirikare cya FARDC tunababwire neza iby'imyiteguro karundura n'abasirikare kugeza ubu bakomeje kuvanwa i Goma bekezwa mu duce kugeza ubu turibuze kugarukaho. Abo basirikare mbese bagiye gutangiza iyihe ntambara? Ibyo byose turabifite bikubiye mu nkuru zikomeye neza twamaze kugutegurira umutekano politiki na diplomasi neza ku butaka bwa Congo. Ikaze mwese nanone inshuti zacu z'akadasohoka twongere duhurire hano kuri izi page zikomeza amakuru atandukanye. Mwibuke kubana natwe mukanda like subscribe buri kuri buto mutuku mukore no kundugira maze ubundi tujye tubana gatanu kuri gatanu muri izi nkuru zikomeye. Kugeza ubu ni ibikorwa bikomeye bya gisirikare byumvikana neza ku butaka bwa Congo, ariko nanone bigiye kumara hafi imyaka ibiri zirenga. Izi myaka zose igisirikare cya FARDC ntikirakangwa na rimwe ngo na M23 ngo kuko uduce twose bafata ngo kugeza ubu dusa nk'aho tuba tudakenewe cyane, ngo ariko hari uduce kugeza ubu tubabaje turimo twafashwe twuzuyemo amabuye y'agaciro kugeza ubu twabaje Congo mu buryo bukomeye cyane turimo Rubaya. Aha hantu ngo akaba ari ingenzi cyane ku buryo ubutegetsi bwa Kinshasa ari bwo hantu kugeza ubu bwamaze
kubabarira mu buryo bukomeye agakurikiraho umurwa mukuru wa Kivu y'Amajyaruguru Goma ariho honyine kugeza ubu igisirikare cya M23 gisigaye gishima kigakora operasiyo zikomeye zigamije kwafata bakabibona ibyo byose bikabayobera mu buryo bukomeye bakarara badasinziriye n'ubutegetsi bukaca bugufi hafi gupfukamira M23 ibi bikaba byarahise byumvikanisha neza neza imbaraga uyu murwa mukuru wa Kivu y'Amajyaruguru ufite wigize windakorwaho mu buryo bukomeye ndetse udushobora no guteza ibibazo bikomeye cyane haba ubutegetsi ndetse ngo n'intambara ikomeye cyane karundura kugeza ubishobora kuvuka igihe cyose giseke kidashobora gushirwaho igitutu mu buryo bukomeye hafi no gukurwa ku butegetsi ibyo rero mu rwego rwo kubyirinda hari ibikorwa byinshi na operasiyo ziri gukorwa mu banga kugeza ubu benshi batigeze basobanukirwa ziri kugirwa mu ruhare kugeza ubu n'ingabo za Uganda ziri ku butaka bwa Congo nanone kandi zemerewe no kuhajya uko zishakiye bitewe n'amasezerano y'ibihugu byombi zibifitanye ariko afitanye isano ngo na operasiyo yitwa Shuja ikorerwa neza neza ku butaka bw'iki gihugu muri teritwari ya Beni ahumvikana kugeza uwo mutwe w'iterabwoba ADF naru barwanya kugeza kuri aka kanya ariko nanone twebwe sibyo tugiye kuvugaho cyane katugaruke kugeza ubu kuri operasiyo Karundura yumvikanye guhera ku tariki ya 28 kugeza 29 y'ibimodoka byinshi bya gisirikare byakandagiye neza ibonagana kuri headquarters za M23 zije mu bikorwa kugeza ubu benshi batigeze basobanukirwa ibi bikabirana mu buryo bukomeye tubibutse neza uyu mupaka uhana neza neza imbibi na gihugu cya Uganda ndetse n'igihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo niwo mupaka wigaruriwe bwa mbere n'abasirikare b'intare za Sarambwe banahafite n'ibirindiro binini birimo na headquarters zabo kugeza ubu nk'ubutegetsi bukuru nk'aho ubwabo aho